Reka dutangire nkwibariza nti: ese uramutse upfuye, isaha yawe ikagera ukahita upfa, aho ugeze ukahita upfa, wajya mu ijuru? Ni uku dutangiye filime yacu. Uraza kumbwira, uraza gusobanukirwa impamvu ntangiye mvuga gutyo, ndaza kuyisobanura. Ni uku dutangiye filime yacu. Tuyitangiye hari uwazaga bamwinjiza mu nzu, uyu nawe hari uwo yasangaga arangije akoresha akantu k'itumanaho k'akuma k'akamodokari gatoya, ashyiraho urupapuro, arangije amucira isiri, amwereka amagambo, amubwira uti: "Soma, reba iburyo urebe n'ibumoso, ubundi nurangiza wirukanke." Hari ibyo yabonye aratungurwa. Ahantu yinjiye ni ahantu hakomeye cyane, uraza gusobanukirwa n'impamvu ntangiye mvuga gutyo. Yararebye, arebye ku ruhande abona hari umurambo batwaye, abona hari umurambo batwaye. Aramubwiye kuri kariya gapapuro ati: "Rebe iburyo bwawe urebe n'ibumoso." Uyu nguyu yari agikinga avuga uti: "Mi amor, urakoze cyane." Rya tumanaho ryarongeye risubirayo, uwari uryohereje arongera arisubirana, ariko message yatambutse. Uyu yaramubwiye uti: "Gerageza uve aha ngaha, nutahava nurangiza urahita upfa, kandi urava aha ngaha uri umurambo." Ese biraza kurangira bite? Uyu nawe yakomeze kumucira isiri gusa, uriya mugabo ariko amubwira uti: "Wisanga wisange ahangaha ni mu rugo rwose, reka mbashe kuba naza nagenda, nindangiza nze nkuzanira icyo kunywa ubashe kuba wakwica icyaka, dore hari hashize umwanya munini nkutegereje." Mana nyagasani, ese biraza kurangira bite? Uyu nguyu nawe yahise ahaguruka ku bw'isiri bamuciriye, ku bw'amakuru. Ni bya bindi bajya bavuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Yaraje arasoma neza, aritegereza, hamubwiraga ati: "Gerageza uve aho ngaho ugende, ahantu uje nta buzima buhari, ni mu rupfu, ni mu manga." Mujye mwizera abantu, mujye mwizera abantu muziranye neza, munabasengere, musome ijambo ry'Imana ribayobore, nibwo bwonyine, nibwo buryo bwonyine bwo gutsinda umubi. Ahangaha iyo uhinjiye, ahangaha iyo uhinjiye ntabwo ujya usubirayo, ntabwo ujya usubirayo uri muzima. Mana nyagasani, yaragiye amuzanira icyo kunywa, amusekera cyane, amwishimiye, bigaragara yuko amwishimiye, amubwira ati: "Akira, akira mukobwa mwiza, basha kuba wakwinywera, basha kuba wakwinywera akajuice, ndabizi icyaka kimeze nabi." Niba ugeze ahangaha aribwo bwa mbere, ukore subscribe, ukore like, udushyigikire, ubundi ujye ukomeza kureba videwo zacu umunsi ku munsi. Yagiye kunywa, arangije amubwira ati: "Chérie," ati: "Sorry, hari akantu nibagiwe mu modoka, nibagiwemo parufe yanjye, mbyibutse ngeze ahangaha, ese wareka nkajya kuyizana?" Ati: "Mu modoka?" Ati: "Waretse se nkajya kuyikuzanira?" Umukobwa wanjye aramubwira ati: "Hoya," ati: "Reka njye kuyizanira, nasize ndokinze imodoka, reka njye kuyizanira." Mana nyagasani, ati: "Ndahita ngaruka, chérie mukundwa." Umukobwa yatangiye kugira ubwoba, amakuru ya mbere yayafashe. Uyu yaramubwiye ati: "Hoya, biratangaje, biratangaje kandi ni byiza, icya mbere ni uko turi kumwe, ndahita ngaruka." Mana nyagasani, uyu yaramubwiye uti: "Rwose genda nta kibazo, genda nta kibazo." Uyu yaramubwiye uti atubanguke nta kibazo, mufitiye urukumbuzi rwinshi, mufitiye urukumbuzi rwinshi. Ati: "Humura, nanjye urukumbuzi rwinshi ndarugufitiye." Yaramubwiye ati: "Nizere ko utari kumbeshya bitewe n'ukuntu nkukumbuye, rwose ntugende tutarashirana urukumbuzi." Ari kumuguyaguya, ari kumuguyaguya ngo arebe nawe ko yamwongera mu bandi. Yarangije yaramuhereje ati: "Reka nze, reka nze ndaje." Ese arabasha kuba yamucika? Ese arabasha kuba yamwica nk'abandi? Twababonye neza ukuntu twatangiye filime, twatangiye hari abari gukurura, hari abari gutwara. Uyu yaraje, yaraje arangije arafungura. Uyu nawe akora mu mufuka ngo akuremo telefone agire uwo aba yahamagara, undi nawe aracyari kurwana n'urugi. Yamweretse ko agiye, aramureba, ahita aza, ahita ajya ku ruhande, ajya ku idirishya, arangije akuraho rido kugira ngo byibuze abanze nawe yikururire amakuru, abanze buri kimwe cyose. Uyu nawe yumvishe urugi ruvuga ruvuze, arangije hari uwo yahamagaye. Uyu yatangiye kumubwira ati: "Brother," ati: "Brother, brother, affaire yarangiye, ikindi gitambo cyabonetse." Gusa umukobwa arimo aramwitegereza, arimo aramwumva. Noneho ku makuru yahawe yongeyeho n'andi y'impamo. Uyu aramubwira ati: "Igitambo cya karindwi cyabonetse, dukeneye ibindi bitambo bibiri, dukeneye ibindi bitambo bitatu kugira ngo turebe yuko ibitambo 10 twabyuzuza, ubukungu bwacu bugakomeza guhagarara neza, kurama kwacu kugakomeza guhagarara." Mana nyagasani, uyu nawe yaratunguwe, avuga uti: "Nizere ko ibyo mbona atari byo." Mu marangamutima menshi yibaza neza uyu nguyu niba ari we bahuye. Ngira ngo mbabwire, nimujya muhura n'abantu ku ma social media, mujye mubitondera. Niho imyuka mibi, niho abadayimoni binjiriye, niho basigaye bari. Uyu niho bamenyaniye, arimo arahereza amakuru umuvandimwe we bafatanyije akazi, amubwira uti: "Gerageza ushabike abandi batatu, nanjye uwa karindwi namubonye, kandi ugire vuba." Mana nyagasani, ni umukobwa mwiza, ni umukobwa mwiza utagize icyo atwaye, nta nenge afite rwose. Ukuntu mubona ni umuziranenge. Ubukungu bwacu bukomeza, bugomba gukomeza gusugira, ibintu byose bikagenda neza. Bakobwa beza, bana mukiri batoya, ingeri zose, ntimukishimire kumenyana n'abantu ngo babizeze ibya mirenge. Ibyo bya mirenge byose nta kintu byakumarira. Wa mudamu, wa mukozi wo mu rugo ugaragara nk'aho akuze, yarongeye akura tekinoloji ye yiwe, arangije afata akamodokari kiwe, arangije arigendera. Abantu nk'aba bakora ibyaha nk'ibi, haba hari abantu b'abacunguzi. Uko hari abahagwa, uko hari abahagwa, uko hari ahabagwa, hari n'abakira bitewe n'umuntu, bitewe n'uburinzi bw'Imana. Uyu yarongeye avayo, yarongeye avayo pole pole pole, arangije araza gake gake, ntawe wamubonye. Arangije asa nk'ukinguye, bigaragara ko yinjiye, ariko amakuru yose arayafite. Ese hanyuma y'ibi harakurikiraho iki? Ese hanyuma y'ibi? Ukurikire. Niba ugeze aha ngaha aribwo bwa mbere, ntugende udashoje iyi videwo, ntugende utayishoje. Uraza kuba waryoherwa, uraza kuba wabona amakuru yose tanu kwa tanu. Uyu yaramubwiye uti: "Noneho urakoze kubanguka, nagutinze. Reka nze nanjye nzane ako kunywa, utantera inyota, mbanze kuba nagutera appétit." Nawe yagiye kuzana ako kunywa kugira ngo bicare baganire, yamuhaye icyo kunywa. Mana nyagasani, yaragiye, umukobwa aramwitegereza, umukobwa aramwitegereza. Akimara kugenda, yahise ashyira ya juice hasi. Umukobwa nicyo gihe cyo kugenda. Ese biraza kumuhira? Ese biraza kurangira bite? Yaraje arakingura, yakubise urugi arirukanka. Mana nyagasani, wa mugabo nawe yarabyumvishe, yaraje azanye ka kajuice nawe ngo yinywere, asanga umukobwa aragiye. Yatangiye kuvuga uti: "Mi amor, rukundo rwanjye, ugiye hehe?" Mana nyagasani, aramushakamo igitambo cya karindwi, yari yamaze kukibarira. Yagiye kureba abona nta muntu uhari. Yavuze uti: "Umuntu wari urahagiye hehe? Ese ajyanwe nande? Birangiye bite?" Mana nyagasani, yatangiye kubabara, yatangiye kubabara. Bantu banjye, bantu nkunda, twegere Umukiza, twegere Imana, dusenge cyane, twongere dusenge, kuko gusenga niko kuzatubatura. Yararebye, areba hirya, areba neza, abona ikintu yabonye, abonye igipapuro, abonye cya gipapuro wa mubyeyi yahaye wa mukobwa, kikamuburira, handitse ngo: "Itegereze iburyo n'ibumoso, nurangiza wirukanke." Mana nyagasani, yarakibonye, yarakibonye, abona yuko byanga bikunda hari uwamuburiye, hari uwamuburiye, abasha kuba yagenda, atari kubarirwa aho ngaho, atari kubarirwa muri iyi nzu. Ese biraza kurangira bite? Mana nyagasani, yatangiye kuvuga uti: "Uru rupapuro ninde warwanditse? Kuko nari nsize aha ngaha, yagiye kubera iki?" Bigaragara yuko hari uwamuciriye amarenga, hari uwamuburiye, akabasha kuba yacika mu gihe gito. Ngiye urupapuro rukoze akantu. Icyo atazi disi ni uko urupapuro rwamugezeho akinjira muri iyi nzu, akinjira muri iyi nzu. Ese biraza kurangira bite? Hari uwo yahamagaye, yatangiye guhamagara wa mukecuru, yaraje aritaba, aravuga uti: "Ndaje boss." Uyu nawe yaje gake gake, aje kumva icyo boss wamuhamagariye. Yaraje mu mujinya mwinshi. Ese uyu mukecuru ararurokoka? Ese biraza kurangira bite? Wowe kora subscribe, ukore like, ubundi ukomeze kudushyigikira. Yaramubwiye ati: "Ibi ndi kubona ni ibiki?" Ati: "Nsobanurira, ibi ndi kubona ni ibiki byanditse ahangaha? Mbwira, mbwira wa gakecuru we." Ndavuze ngo icara ahangaha vuba, nurangiza uhita unsobanurira. Ese wowe kuri ubu ngubu byibuze hari igikorwa umaze? umaze gukora byibuze hari umuntu byibuze wafashije wari urwaye ukamuha ibyo kurya? Ese nawe hari umuntu byibuze wigeze utabara bagiye kumwica? Mana Nyagasani, dutabarane. Yaramubwiye uti: "Ntegereka neza, mbwira neza ibintu ndi gukeka niba atari byo. Ni wowe wanditse runo rupapuro ugatuma uriya mukobwa agenda. Nizere ko ibi bintu ndi gukeka atari byo." Mana Nyagasani, yaramubwiye ati: "Ni njyewe wabikoze, ntabwo rwose nari kubura kumuburira." Mana Nyagasani, ese uyu mukecuru arurokoka? "Gusa nubwo nabikoze, nanjye sinzi impamvu nabikoze, nisanze narumuhaye, arangije ahita agenda." Umukecuru yavugishije ukuri, amubwira ibyabaye byose. Arangije aramubwira ati: "Wa gakecuru we, unyivangira muri business nkande? Ni kubera iki unyitambamira? Ni ukubera iki?" Ati: "Ndakwinginze boss, umbabarire, unkoze icyo ushaka, niba ari ukunyica unyice, ariko nanjye nisanze nabikoze, sinzi impamvu nabikoze." Yaramubwiye uti: "Wa gakecuru we, ugiye kuriha ibintu byose umpombeje, ugiye kuriha imitungo yose umpombeje. Ngewe akazi kanjye ni akanjye, uburyo nkakoramo we ntabwo bikureba. Kuki atari wowe mba nabibwiye cyangwa se mba nabikoreye, nkabikorera abandi?" Yaramubwiye ati: "N'abo bikorera ni abantu." Mana Nyagasani, umukecuru yamubwije ukuri ati: "N'abo bikorera ni abantu." Umugabo yaramubwiye ati: "Noneho ugiye guhita ujya mu cyimbo cye, ugiye guhita ujya mu cyimbo cye none ahangaha." Mana Nyagasani, atabaye umuntu, ariko none niwe bagiye kuba bakwica. Iri somo rikubere inkingi, urisharinga inshuti zawe. Arimo aramubwira yuko nawe agiye kuba yamwica, nawe agiye kuba yamwica mu cyimbo cyiwe, akaba ari umutangamo igitambo. Ese biraza kurangira bite? Mujye musenga, mujye musenga cyane. Nunapfa uzapfe uvuze uti: "Wenda ngiye mu ijuru, hari igikorwa nakoze nzibukirwaho." Nk'uko Yesu yitangiye abari mu isi, nawe wakwitambamira umuntu ijuru ukaribona, cyangwa se nawe umugisha. Ntawamenya ubuzima bwawe, nta Imana yonyine niba ufite mu biganza. Kandi ubupfu tuzapfa Imana iruruzi, nta mpamvu rero yo gutinya. Icya mbere ni ukwizera. Uyu yaramubwiye uti: "Noneho reka nze nkukorere agashya. Ndabizi neza ko ufite abana, ndabizi neza yuko uhahira abana bawe, ari wowe ubatunze, ariko ngiye kuguhemukira kuko nawe urampemukiye." Yaramubwiye ati: "Mbabarira, ndakwinginze." Ati: "Nta mbabazi nshobora kuguha, imbabazi zonyine naguha ni uko nanjye nagucyura, nkagufasha ukagenda hakiri kare, ukareka kwandavura. Ni wowe wakoze ibintu nk'ibi ngibi, ntabwo wakagombye kuba wabikabikoze." Mana Nyagasani, yamaze kumukatira, yatangiye kuvuga uti: "Grandmaster, Grandmaster." Hari uwo yahamagaye, arangije arahindukira ati: "N'imbaraga mbashe kuba nagira ibyo nikorera." Mana Nyagasani, igitambo cyawe cyabonetse. Yakuyeyo imbaraga. Umukecuru yahise yikubita hasi. Mana Nyagasani, umukecuru birangiye ari ubigendeyemo. Yakuyeyo imbaraga, aravuga uti: "Igitambo cya karindwi cyoswe kirabonetse, kirabonetse." Mana Nyagasani, umukecuru yahise abigenderamo. Umukecuru yahise ahwera mu cyimbo cy'umukobwa. Yitambamiye umukobwa, none niwe upfuye. Mana Nyagasani, mujye musenga, mubashe kuba mwakwerekwa, mubashe kuba mwasobanukirwa. Nuko filime yacu iri kugenda igana ku musozo. Niba wakunze iyi videwo, yisharinga inshuti zawe, unakore like, unakore comment, utubwire indi filime wifuza ko tuzagukorera. Nuko nguko birangiye amwitambamiye, birangiye ari upfuye.